ngiye kubasuhuza. Uyu ni umukobwa wanyu Shimwe Kevin Gisele. Uyu munsi turi mu kiganiro My Hero. Turi kumwe n'umutumirwa wacu, turagira ngo tumuhe umwanya ni ikiganiro gishingiye kugushima no kugaya mu buzima bwacu. Reka tumuhe umwanya umutumirwa wacu, ntago ari ngombwa kumuvuga, nawe yabibwira n'umuntu mukuru, noneho ashime anagaye byinshi byabaye mu buzima bwe. Murakoze. Muramenyereye, amazina yanjye ni Nkunze Rwanda Leonard. Ndi mwene Nzabona n'umadomisiyani na Bagaharire Dafroza. Turabazigaba bahurire, mvuka mu majyaruguru y'u Rwanda, mu karere ka Gicumbi, umurenge wa Rubaya, kagari ka Gishambashayo. Hanyuma sinzi wenda mwe mutegura iki kiganiro nimba mushaka ko mpera mu gushima cyangwa kugaya muramitse n'icyo ushaka, ariko byiza umuntu abanje kugaya wenda akaza gutangira gusoza ashima. Biba byiza iyo umuntu abanje kugaya agasoza ashima, gusa byaterwa n'uko ubishaka. Ya reka mbanze ngaye kuko ibyo ngaye nibyo bikeya. Ibyo nshima ibyo byinshi. Mbe na mbere ndagaya abantu bafata sinema cyangwa komedi nk'uburaya nk'indero y'ubusambanyi, abo ndabagaya. Ndagaya abo bantu ntibariho, ndagaya bagenzi babo. Umva ko sinema turya amafaranga y'ubuntu tuba twakoze. Umfashe umwanya nkavuga urwanga rukaza nkabiri icyunzwe, ntabwo mba nariya y'ubuntu. Ndagaya nanone abumva ko kujya muri sinema bitari uburaya ahubwo ari ubusazi, ari ukubura ubwenge, abo ndabagaya, abo ndabavaho. Ngaye abantu mva ati nzarya ntakoze, nzateka umutwe ubwo ni ubwesikoro, nzaryama nzakura abasobe ndi kungeza ku bakobwa. Umuhungu ati menye nza sinzi ko basigaye babyita naho ngo bakabarya amafaranga abagore, abo ndabagaya. Ndagaya uyu muwamuhaye, ndagaya usaba uwo yimye, ndagaya uyihakana ababyeyi cyangwa se ahavuka. Ndakeka mvuze ibintu bikomeye, uyu muwamuhaye, usaba uwo yimye, uyihakana ababyeyi cyangwa se ahavuka, abo ndabagaya. Ndagaya nanone umuntu wambeshye wari kumpa umuti ngo uvure uruhara, uri kubyumva? Ndabivuze mashatse guseka, ariko reka ubuta mu kiganiro muzantumira nubabwire n'izina, kwa kundi bakwirakwiza imiti ngo tuvure ibi n'ibi n'ibi, ma grupu ya WhatsApp menshi cyane. Umuntu aca ni boxe aranyandikira pasteri na ufite uruhara ngo umuti uvura gupfuka k'umusatsi, uruhara rwaje bidasobanutse, arayanjye amafaranga yanjye. Naranamubwiye ngo ngiye icyo nzagukorera nindamuka, ibyo umbwiye ari ukuri bibyaciyemo nzagukorera publicity aho nzayanjya hose, nzajya mbabwira impamvu uharwanye na kirufite, nzajya mbabwira ko byanyuze muri iyo nzira. Reka nkugaye warambeshye, neza kuvuga izina ryawe utaha nzabivuga kugira ngo reka kubeshya n'abandi. Ubisubiremo, nanze kuvuga izina ryawe na kampani ukorera utanzayivuga, nawe uvuge niba arambeshye bizagukoraho. Ubwo yanyuma wariye yaryo vuba vuba kuko igihe nzagaruka muri iki kiganiro utaraza kunsanga tuganire, ayo nagwa yansubize kuko ntacyo byamariye, uruhara ndacyarufite nzakuvuga. Hagati aho ndazimye kubicisha amatsiko n'umuntu w'igitsina gore, nuko abagore basigaye bari manganya. Urakoze cyane, reka kunenga mbirekere aho ngaho. Ya ni kwinjira mu gushima rero, abo nashima ni benshi. Ndabanza nshime abakunzi bicano Nyarwanda Cinema, nyanze mbashime mwebwe bwanyu. Hanyuma uwa mbere nshima, nshima umubyeyi wanjye mama. Simvuga ku mubyeyi umwe, ariko ndashima mama. Iyo ni impamvu yanjye bwite nshobora kuzavuga bibaye ngombwa. Undi nshima ni umugore wanjye unkunda, mbona kwenda ntari namukwiriye, umugore uzi kwihangana kandi umpa inama mu bitekerezo, ugamije iterambere, ugamije kubaka, ufite inyota, urugo rwiza buri gihe. Undi nshima ni umwana wanjye,
iyo ngiye iyo niyo nakinye muri sinema gusa namubwira ati papa aka kano gakinye neza urakoze hanyuma abandi shima nabangize icyo ndiki uyu munsi muri sinema nabyinjemo 2009 umugabo witwa Mukunzi Focus wari umuyobozi wanjye mu murenge ari affaires sociales niwe wantanze antanga hamakuru nshimire ayi Rwanda Jean Claude wambi kinari bushonde mu runana niwe mfashe koko bwa mbere anjyana muri training niga kwandika nitojwe nitwa Gakwaya Vincent umwanditsi w'urunana niga niga kwandika theatre none tugize muri acting hazo witwa Cyagambirwa Samuel agisha acting n'iki abo nabo batatu bamfasha ukuboko barandanda taguhera kuri bushombe hazaho Vincent umwanditsi w'urunana kuva rwabo kugizana n'ubu hazaho Cyagambirwa Samuel uwo niwe wangishe gukina mubona ko nyina iyo nyina mumfata nkaho ibintu byashushe cyane kandi koko nibyo n'icyo gishobora kuza njemba muri sinema n'imyenyinja muri theatre hakazamo energy cyane abo ndabungikanya no musaza Mazimpaka Jones Kennedy wewe umutoza wanje na nubu abo nshima ntabwo reka mbabwire ngo ntabwo ndagerayo ndacyane biganza byanyu ndi umwana wanyu aho umwana managenda kandi nabahagarira neza hanyuma rero nshimira abakunzi banje bambwira bati courage komereza aho ngaho murabizi neza uyu murimo ngo ukore neza no kubayemera inama bakubwira bakugira tekereza uhabwa kuva ngo ukore ibikosore ibi yongera cyangwa ugabanya ibi mbashimire cyane Pastor Manasi nagira ngo ufate umwanya wawe ugira icyo ubwira abanyarwanda bagukurikiye bagukunda buri munsi umunsi ku munsi bagushyigikira ndetse n'abandi niyo baba kureba ariko batagushyigikiye mu byukora ko ntago ibintu byose dukora ariko biba bishyigikiwe icyo ubabwira cyo nasaba abakunzi banjye cyasaba nshyigikiye nimukomereza aho ngaho ndi mfite channel yo itwa Giant TV Show iyo ni channel yanjye za comedy yitwa Relax Story niho iri guca aho nyina ndi pasteur n'ubundi ni munyaruke kano kanya mukore subscribe like share and comment kugira ngo ibyo musaba nje mbibaha koko ahandi muri bonsange ni kuri Moon Galaxy ni muri filmi ya rugo rwanje mwaduse kongera minota twari bakoreye namwe rero icyo tubasaba ni kimwe nimukomereza aho ngaho na tuzabatenguha na rimwe iyi filime ntabwo ari iyanjye ntabwo ari ati mudukorana filimi urugo rwanjye ni iyanyu ntabwo ari iyanjye cyane ko dutegura tugenda kuri mwe hanyuma rero mwambona kuri Instagram ni Apotre Manase tukaganira ndabashimiye mbakunda nk'iyi imwe murakagura nk'ubwo yabwazo n'ubutani ngaruka muri iki kiganiro tuzakomeza turyoherwe murakoze murakoze cyane